Ni ijoro umugabo w'abana bane Cristiano Ronaldo atazibagirwa. Ijoro ryo kuwa gatatu tariki ya 19 Nzeri umwaka wa 2018, ubwo kizigenza mu mupira w'amaguru ukinira ikipe ya Juventus yeretswe ikarita itukura ya mbere mu irushanwa ry'amakipe yabaye aya mbere iwayo ku mugabane w'Uburayi, Champions League, ikaba n'iya 11 yari yeretswe kuva yatangira gukina umupira w'amaguru. Amakarita niyo yayabonye ubwo yakinaga ikipe ya Manchester United, esheshatu azibona ari kumwe n'ikipe ya Real Madrid, imwe ayibona ari mu ikipe ya Juventus ari nayo aherutse kubona. Uyu munsi ugiye kurebera hamwe bamwe mu bakinnyi bagiye babona amakarita menshi atukura mu mateka ya ruhago. Abantu bashobora guhita bumva ko umukinnyi nka Balotelli, Pepe badashobora kubura kuri uru rutonde, gusa muraza gutungurwa nuko bamwe mu bo mukeka batari kuri uru rutonde, akaba ari nayo mpamvu Radiyo Izuba mu kiganiro MTN Sun Sports yabakusanyirije urutonde rw'abakinnyi bagera ku 9 babonye amakarita atukura menshi, yaba ay'ako kanya cyangwa se atewe no kugira amakarita abiri y'umuhondo. Dutangira urutonde rwacu, reka duhere ku mwanya wa 9 aho tuhasanga Umwongereza Vincent Peter Jones, akaba azwi nka Vinnie Jones, wakiniye amakipe nka Wimbledon Football Club, Leeds United na Chelsea. Uyu akaba yarabonye amakarita 12 atukura, akaba yarahimbwe akazina k'umugabo ugoye muri ruhago. Yasezeye kuri ruhago mu 1999 maze ahita yerekeza mu ruhando rwa sinema. Ku mwanya wa 8 turahasanga umunya Brazil Felipe Melo do Carvalho, yarazwi ku kazina ka Pitbull, akaba yarabonye amakarita 14. Yakiniye amakipe nka Fiorentina, Juventus ndetse na Palmeiras ari nayo yakinira kugeza ubu. Yannick Cahuzac, myugariro w'Umufaransa akaba n'umwuzukuru w'umutoza Pierre Cahuzac, aza ku mwanya wa 7 n'amakarita 17. Uyu mwaka wa 2016 2017 yaje kubona amakarita 3 mu mikino ine ya shampiyona yahariwe mu Bufaransa, Ligue 1. Icyo gihe akaba yarafashwe nk'umukinnyi w'umunyamahane muri uwo mwaka. Yakiniye amakipe nka Bastia, kugeza ubu akaba ari kubarizwa mu ikipe ya Toulouse. Pablo Alfaro Armengot, umunya Espagne, aza ku mwanya wa 6 n'amakarita 18, akaza ku mwanya wa 2 mu kugira amakarita atukura menshi muri shampiyona ya Espagne, La Liga. Yanyuze mu ikipe nka Barcelona, Sevilla ndetse na Atletico Madrid. Yasezeye kuri ruhago mu 2007 maze ahita yerekeza iyo gutoza, akaba atoza ikipe ya Milandes. Ku mwanya wa 5 haza umunya Uruguay Leonard Paola Montero Iglesias cyangwa Paola Montero, yeretswe amakarita 21, akaba yaraciye agahigo ko kubona amakarita menshi atukura muri shampiyona y'Ubutaliyani, Serie A. Uyu akaba yarigeze kwivugira ati: "Rimwe na rimwe kugira ngo utsinde ugomba gukora buri kimwe cyose kugira ngo utsinde. Uyu rero ni umwimerere wanjye." Yakiniye amakipe nka Atlanta ndetse na Juventus. Ubu tuvugana n'umutoza wa Rosario Central, umwuga yerekejemo nyuma yo gusezera mu kibuga mu 2008. Ku mwanya wa 4 haraza umunya Espagne Alexis Ruano Derica. Uyu akaba yarigeze gukubita ingumi Mario Mandzukic, umusifuzi akaba yarazamuye amakarita 22 atukura yamwereka. Yakiniye amakipe menshi yiganjemo yahariya muri Espagne, aho yakiniye ikipe ya Valencia, Besiktas, Sevilla ndetse na Getafe. Ubu akaba ari kubarizwa mu ikipe ya Al Ahly yo ku mugabane wa Afurika. Reka dukomeze urutonde rwacu, ariko byaba ari sakirego umukinnyi Sergio Ramos Garcia, myugariro wa Real Madrid, atagaraye kuri uru rutonde. Uyu Mwespanyol yeretswe amakarita 24 atukura, akaba ari nawe kandi ufite agahigo ko kugira amakarita atukura menshi muri shampiyona ya Espagne, La Liga, aho afite amakarita 19. Akaba ari nawe kandi ufite amakarita atukura menshi muri El Clasico, aho yabonye amakarita atukura agera kuri 5. Uyu myugariro rero aza ku mwanya wa 3 ku rutonde rw'abakinnyi bahawe amakarita atukura menshi mu mateka ya ruhago. Ku mwanya wa 2 turahasanga Umufaransa Kai Lore, wakiniye amakipe nka Monaco, Bordeaux ndetse na Marseille, akaba yareretswe amakarita agera kuri 27 atukura. Uyu we akaba yarateraga abo bahanganye mu kibuga imigeri nk'iyo muri karate. Yasezeye kuri ruhago mu 2010. Kwerekeza ku musozo w'urutonde rwacu, reka tunyarukire ku mwanya wa 1 aho tuhasanga umunya-Colombia Gerardo Bedoya Minera, yakaba afatwa nk'umukinnyi w'umunyamahane waba warakandagiye mu kibuga cya ruhago. Uyu myugariro yeretswe amakarita 46 yose atukura. Nyuma yo gusezera mu kibuga mu 2015, yaje kugaruka ari umutoza wa Independiente Santa Fe. Gusa burya ngo akabaye icwende ntikoga, nk'umutoza yaje kwirukanwa ku kibuga ku mukino we wa mbere yatangiriyeho gutoza. Reka tubabwire ko Balotelli na Pepe bafite amakarita atukura 6. Lionel Messi we akaba amaze guhabwa ikarita imwe itukura kuva yatangira gukina ruhago. Ni ikarita yahawe ubwo yari ari gukinira ikipe y'igihugu ya Argentine. Reka tubashimire kuba mukomeje gukurikira ibiganiro bya Radiyo Izuba. Ikiganiro ni MTN Sun Sports. Ngendi Uwisugi Florence, ukomeze kugira ibihe byiza. Football, c'est pas un mystère. Ni ijoro umugabo w'abana bane Cristiano Ronaldo atazibagirwa. Ijoro ryo kuwa gatatu tariki ya 19 Nzeri umwaka wa 2018, ubwo Kizigenza mu mupira w'amaguru ukinira ikipe ya Juventus yeretswe ikarita itukura ya mbere ku irushanwa ry'amakipe yabaye aya mbere iwayo ku mugabane w'Uburayi, Champions League, ikaba n'iya 11 yari yeretswe kuva yatangira gukina umupira w'amaguru. Amakarita niyo yayabonye ubwo yakinaga ikipe ya Manchester United, 6 azibona ari kumwe n'ikipe ya Real Madrid, imwe ayibona ari mu ikipe ya Juventus ari nayo aherutse kubona.